twabegeranirije amagambo meza y'indirimbo nshya ya Holy Nation bise Inzira Imwe, na amagambo akora ku mutima ndetse akinjira akagera no ku bugingo, yumve yose ntihagire na rimwe rigucika. Bararirimbye bati hari inzira imwe, inzira itunganye ijya mu ijuru. Yesu Kristo niwe nzira y'ukuri ndetse n'ubugingo. Hari inzira imwe, inzira itunganye ijya mu ijuru. Yesu Kristo niwe nzira y'ukuri ndetse n'ubugingo. Ni inzira yo kwera, abanduye imitima ntibazayicamo. Umugenzi naho yaba ari umuswa ntazigera ayoba. Ni inzira yo kwera, abanduye imitima ntibazayicamo. Umugenzi naho yaba ari umuswa ntazigera ayoba. Mwihagarika imitima yanyu, mwizere Imana nanjye munyizere. Mu rugo kwa Data hari amazu menshi, aho nzaba niho muzaba. Mwihagarika imitima yanyu, mwizere Imana nanjye munyizere. Mu rugo kwa Data hari amazu menshi, aho nzaba niho muzaba. Mwihagarika imitima yanyu, mwizere Imana nanjye munyizere. Mu rugo kwa Data hari amazu menshi, aho nzaba niho muzaba. Ni inzira yo kwera, abanduye imitima ntibazayicamo. Umugenzi naho yaba ari umuswa ntazigera ayoba. Ni inzira yo kwera, abanduye imitima ntibazayicamo. Umugenzi naho yaba ari umuswa ntazigera ayoba. Ni inzira yo kwera, abanduye imitima ntibazayicamo. Umugenzi naho yaba ari umuswa ntazigera ayoba. Mu rugo kwa Data hari amazu menshi, aho azaba niho tuzaba. Mu rugo kwa Data hari amazu menshi, aho azaba niho tuzaba. Mu rugo kwa Data hari amazu menshi, aho azaba niho tuzaba. Hahirwa abagendera muri Yesu Kristo, kuko baragiwe n'umushumba ubakunda azabagezayo amahoro. Hahirwa abagendera muri Yesu Kristo, kuko baragiwe n'umushumba ubakunda azabagezayo amahoro. Hahirwa abagendera muri Yesu Kristo, kuko baragiwe n'umushumba ubakunda azabagezayo amahoro. Azatugezayo amahoro, azatugezayo amahoro, azatugezayo amahoro, azatugezayo amahoro. Mu rugo kwa Data hari amazu menshi, aho azaba niho tuzaba. Mu rugo kwa Data hari amazu menshi, aho azaba niho tuzaba. Hahirwa abagendera muri Yesu Kristo, kuko baragiwe n'umushumba ubakunda azabagezayo amahoro. Hahirwa abagendera muri Yesu Kristo, kuko baragiwe n'umushumba ubakunda azabagezayo amahoro. Hahirwa abagendera muri Yesu Kristo, kuko baragiwe n'umushumba ubakunda azabagezayo amahoro. Azatugezayo amahoro, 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 azatugezayo amahoro. Ni inzira yo kwera, abanduye imitima ntibazayicamo. Umugenzi naho yaba ari umuswa ntazigera ayoba. Ni inzira yo kwera, abanduye imitima ntibazayicamo. Umugenzi naho yaba ari umuswa ntazigera ayoba. Mwihagarika imitima yanyu, mwizere Imana nanjye munyizere. Mu rugo kwa Data hari amazu menshi, aho nzaba niho muzaba. Mwihagarika imitima yanyu, mwizere Imana nanjye munyizere. Mu rugo kwa Data hari amazu menshi, aho nzaba niho muzaba. Mwihagarika imitima yanyu, mwizere Imana nanjye munyizere.
mu rugo kwa data hari amazu menshi, aho nzaba niho muzaba. Mu rugo kwa data hari amazu menshi, aho azaba niho tuzaba. Mu rugo kwa data hari amazu menshi, aho azaba niho tuzaba. Mu rugo kwa data hari amazu menshi, aho azaba niho tuzaba. Hahirwa abagendera muri Yesu Kristo, kuko baragiwe n'umushumba bakunda, azabagezayo amahoro. Hahirwa abagendera muri Yesu Kristo, kuko baragiwe n'umushumba ubakunda, azabagezayo amahoro. Hahirwa abagendera muri Yesu Kristo, kuko baragiwe n'umushumba ubakunda, azabagezayo amahoro. Hahirwa abagendera muri Yesu Kristo, kuko baragiwe n'umushumba ubakunda, azabagezayo amahoro. Azatugezayo amahoro, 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 azatugezayo amahoro.